mbahaye ikaze kuri Shiro TV nkuko bisanzwe ni Jackie Fra muri kumwe uyu munsi wa none rero ntagaru umunsi usanzwe no munsi w'umugisha twagira umugisha kuba n'abakozi b'Imana itsinda rinini cyane mu kanya mugiye gukurikira mu bikorwa byabo bategura umunsi kuwundi rero mbere ya byose maje gushimira tubona umunsi kuwundi utakora subscribe nkubutsa ko wayikora ndetse ukibuka commenter ndetse na share na like reka rero ndiye kubatindira nakiri bamwe mu bayobozi babo twagira amahirwe yo kuganira nabo kuri umunsi wa none batangira babibwira tubahaye ikaze kuri Shiro TV murakoze cyane mumeze neza meze neza cyane yesa shimwe cyane yesa yembazwe abantu rero muri kubona abagabo bakomeye abagabo b'Imana bakijijwe bakunda Imana n'abantu badasanzwe bagiye kutubwira byinshi mu bikorwa badutegura umunsi kuwundi reka batangiye bababwira amazina yabo ndetse babwiye n'itsinda bahagarariye murakoze cyane nitwa Alfred Rushambara aba ndi umuvugizi wa Gisubizo Ministry murakoze amazina nitwa Muhemeri Juste nkaba ndi president wa branch ya Kigali murakoze murakoze cyane uretse Kigali se nihe branche ndabuhagarariye ni branche ya Kigali nyine korera hano I Kigali mu mugi okay mukaba ari rihe tsinda wenda mukuriye nk'abayobozi baryo murakoze cyane kuduha uyu mwanya duhagarariye itsinda ryitwa Gisubizo Ministry njye na kuvuga ko ndi umuzabikorwa w'amashami atandukanye ashobora kuba akorera mu Rwanda ndetse n'akorera hanze y'u Rwanda mugenzi wanjye niwe uhagarariye ishami rya Kigali by'umwihariko n'andi yose akorera mu ntara zitandukanye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda okay Gisubizo Ministry ni tsinda rinini ririmo abakozi b'Imana batandukanye ese Gisubizo Ministry yaba yaratangiye ryari Gisubizo Ministry ni umuryango w'ivuga butumwa watangiye mu mwaka wa 2005. 2005 utangiriye Kigali nyine. Utangiriye Kigali mu itorero ryitwa Serpari Kimihurura. Niho watangiriye utangijwe n'abanyeshuri bigaga igikondo ku ishuri ryisumbuye rihari. Okay. Mugenzi wawe nda aradufasha natubwire Gisubizo ese ni itsinda rinini nkuko twabivuze nkuko namwe natubwiye ese niki mugenderaho ese ni itorero rishimangiyeho cyangwa n'abakozi Imana bajya batandukanye baturuka mu matorero atandukanye urakoze cyane Gisubizo nkuko yarabivuze ni umuryango wa Gikristo ugizwe na hanini n'urubyiruko kuko dufitemo n'abantu bakuze ariko cyane cyane abagaragara n'urubyiruko baririmba muri za korali baturuka mu matorero atandukanye okay urumva ryatangijwe n'abanyeshuri bagiye batandukanye ese amatorero atandukanye mugendera kuyaya ese umukatolike ashobora kuba afite impano akaba yaza mu itorero ryanyu mukamwakira cyangwa n'abarokore gusa ni mu buhe buryo mukoramo dukorana n'abantu bose bemera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ubyemera wese wabyaturiye yarangiza akabyizera uwo wese turamwakira mu murimo w'Imana akaba afite izo ndangagaciro za Gikristo akaba anera imbuto za Gikristo iyo uwaje tugana turamwakira tukifatikanya mu murimo w'Imana Imana ibahe umugisha wenda ni nka yahe ahandi hantu hatandukanye hari ndumva Gisubizo yaragutse bihagije ni nka yahe handi hari Gisubizo ese mu majwi rya Gisubizo zinga umunsi none mushovuga ati dufite Gisubizo 20 zigiye zitandukanye wenda ni mu precise ahantu runaka ariko na yahe matsinda ahari kuri umunsi none yavukiye kuri Gisubizo uyu munsi amatsinda ni menshi reka aze kuyakubwira nk'umuyobozi ahari nukwangana muri rusange aragoze cyane nkuko mwabivuze Gisubizo n'umuryango w'ivuga butumwa watangiranye n'abantu bakeya batoya mu myaka ariko bagenda bakura n'umurimo w'Imana uraguka twavuze ko watangira I Kigali ariko umugisha twagize muri Gisubizo nuko nkuko mubizi ubuzima bugenda buhinduka buri munsi umuntu yaturi Kigali uyu munsi ejo akaba atuye Rubavu ejo bundi akaba atuye Ngoma mu Burasirazuba ejo bundi akaba atuye mu Majyepfo nuko Gisubizo yagiye yaguka ni ukuvuga ngo abantu bavuye Kigali yageriya Iburasirazuba Ngoma agahuza abandi bantu bagakora Gisubizo
mu buryo mu Rwanda dufite amashami arindwi Kigali Kigali dufite ishami rimwe gusa ariko mu turere tw'u Rwanda dufite andi mashami arindwi akoreramo umunsi ku wundi murimo w'Imana ndetse no mu bindi bihugu dufite amatsinda akomeye muri ibihugu byacu by'ibiyaga bigari ndetse na Afurika y'Iburasirazuba mu buryo dufite amashami agera kuri 24 akora umunsi ku wundi muri ibyo bihugu bitandukanye ndetse no hanze ya Afurika kandi akora murimo w'Imana nkuko ishami rya hano ku cyicaro gikuru rikora. Wow. Murumva ko gisubizo no kuri bagiriye umugisha Imana ishimwe kuko mwaragutse cyane rwose urumva ko mukora neza mufite ubuhamya bwiza hanze ahanga. Nkuko turi kubyumva wenda muri kumva majwi mukumva imiziki bateguye igikorwa kidasanzwe. Nkuko umunsi ku wundi gisubizo mudutegura ibintu byiza abakunzi banyu babiteguye utuntu dushyashya twinshi ari indimbo mushyira hanze ari ama concert ariko mbere kugira ngo twinjiye muri byose twahuye n'ibintu n'igihe cya coronavirus ndumva n'abantu benshi cyagizeho ingaruka ese gisubiza mu bihe bya covid byari bimeze bite mwebwe ubwanyu ntago byabahungabanyijeho wenda muri mwakoraga umunsi kundi murakoze cyane kuri icyo kibazo mu byukuri muri rusange coronavirus yageze ku bantu bose nitwavuga ngo kubera ko gusenga ari mu mutima reka ricyo mperaho ku muntu kugiti cye wenda hari uburyo yahuye n'Imana ariko nanone mu bikorwa biri rusange bihuza abantu kuko nabibirira dusaba ko tutagomba kwirengagiza guterana kwera hari n'abantu bafashwa ari uko twahuye hari n'abantu tugomba kurera tukabafasha tugakora ibihangano twisanzuye ariko muri iki gihe cya corona ntabwo twabikoraga wenda ibyo twagerageje gukora byacaga online kandi murabizi ko isi yose ntabwo iraba connected ku ikoranabuhanga mu buryo abantu bose bashobora kubikurikirana so byagize twagize imbogamizi nyinshi bituma ibikorwa twari twarateganyije nk'ibitaramo twagombaga gukora ama concert twarabihagaritse ariko nanone ntibyabujije ko umurimo w'Imana ukomeza ugakorwa nk'uko uburyo bwari buhari bugomba gukoreshwa twaragukoresheje yadufasha wenda akatubwira ni iki gikorwa uyu munsi none mwateguriye abakunzi banyu bagisubiza muri rusange araba ari mu Rwanda araba ari mu ntara araba ari mu mahanga gikorwa kigiye gukoreka uyu munsi none ni ikihe mwagiteguye hashize igihe kingana gute ese icyo gikorwa kizahoraho urakoze cyane gikorwa twateguye ni gikorwa nubundi kiri mu bikorwa dusanzwe dukora cyo kuramya no guhimbaza Imana nubwo muri ubu no minsi kubera covid tutabikora nkuko twari dusanzwe tubikora ariko nubundi mu gihe tubonye aka kanya twabonye ko tutaceceka ngo dukomeze kwicara tutagira ico dusangiza abakunzi bacu duhitamo gutegura iki gikorwa tukigiranye igihe tugitegura twifuza ko twagisangiza kuri uyu mugoro wa none abakunzi bacu bari hirya no hino hatandukanye kigaca kuri channel yacu ya YouTube akaba ariho abantu bagikurikirira mu mago aho bazaba bari abakumbuye ibitaramo abakumbuye kutumva turirimba abo bose bakadukurikirana kugira ngo dusabane muri ubwo buryo bwo kuramya Imana no kuyihimbaza murakoze cyane wenda abantu bakunda gisubizo ministry nihe bajya basanga indirimbo zanyu munsi kuwundi ama concert mwakoze nihe babisanga kuri munsi wa none dufite channel yacu ya YouTube ya gisubizo ministry ushatse kumva indirimbo zacu kureba ibikorwa byacu igihe cyose yajya kuri iyo channel yacu ya YouTube akadukurikirana akareba indirimbo ndetse n'ibitaramo dufite n'amasho dukora kuri iyo channel yacu aho tugenda dusangiza abakunzi bacu ibikorwa byacu bya buri munsi kandi ndizera neza ko ababikurikirana bibagirira umumaro bibasabanisha n'Imana mu buryo bwiza turagushimiye cyane umuyobozi wenda nihe message yagenera abakunzi ba gisubizo ministry kuri munsi wa none reka mpere kuri mwebwe turi kumwe turashimira Shiro TV mu muryango mugari dukorana umunsi ku wundi kandi mudufasha muri iki gihe abantu batarasubukura ibikorwa mu buryo bwagutse kubera icyorezo ariko turababwira ko tugihari ntitwasubiye inyuma turakomeje muri wa mugambi wo gufatanya kugira ngo twubake ubwami bw'Imana twubake imitima y'abantu binyuze mu ndirimbo binyuze mu bikorwa byo gufasha binyuze no mu bikorwa by'iterambere kugira ngo turusheho kwegera Imana no kuyicubahiro
mu bihe byose. Rero turabakunda cyane bakomeza badushyigikire nubwo batatubona mu bitaramo ariko bagerageza bakoresha ikoranabuhanga nibyo bihe turimo kandi bizabafasha. Murakoze cyane. Ntabwo ntuje kure ya televiziyo yawe nucikwe n'iki gitaramo tugiye gukurikira mu kanya. Tucyari kumwe n'abayobozi turaza gukomezanya bababwiye n'ibindi ndetse zo gukomezanya n'abaririmbyi aho tugiye gukomezanya muri gahunda babateguriye ibintu byiza cyane birateguye barabisengeye n'ukuri ntucikwe. Murakoze. I'm here.
kudenze nomo makuba aturidishi baba sakira haba mutago haba mutago kudenze nomo makuba aturidishi imani kudenishi baraga baba sakira haba mutago haba mutago kudenze nomo makuba aturidishi twadusigaje indirimbo imwe ariko twari tubonye umuntu usaba indirimbo asaba twaracunguwe ndumva twayisimbuza ya indirimbo kugira ngo dusoze hanyuma niba hari umuntu wifuza gutera inkunga uno murimo w'Imana aho ngaho hasi baratunyurizaho nimero ya mobile money reka bayitubwire 07 7 5 4 7 1 3 8 dasubiramo niba hari umuntu wifuza gutera inkunga uno murimo w'Imana hari nimero iri kunyiraho hasi 07 7 5 4 7 1 3 8 ndongera nsubiremo kandi 07 7 5 4 7 1 3 8 tugiye gusoza dufite indirimbo ebyiri tugiye gukora twaracunguwe iyo basabye muri comments muhabwa umugisha ndetse ntabwo twavana rwose tudasirimba Imana turasoreza kugisirimba zungu abe tayari ya twaracunguwe Thank you.